Gasa. Karame, papa. Ariko ejo se wari uri kumesa? Yego, nari ndi gufura. None se wongeye kumesa iby'iki kandi? Sha, ni mama wambwiye ngo mbifure. Ariko rero Gasaro, twumvikana kandi. Gasaro, urasaka kunsekesha. Gasaro, ubu mfite amakuru y'uko ngo utacyubaha nyoko mu bana ba hano, ari wowe umusuzugura ngo kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Papa. Gasa. No. Twasezeranye ngo iki nkuzana hano? Papa, ni ukuri nta muntu nubaha hano, nta n'umwe, bose ndabubaha. Nta muntu wubaha? Bose ndabubaha, ni ukuri, papa. Ariko umva, reka nkubwire, Gasa, imba ushaka kunsekesha ukansuzuguza nyoko, Gasa, umva, inzira yakukuye kwa nyoko urayizi, wakwisubirirayo aho kugira ngo unteze uriya mugore ajya ndaza nkanuye. Papa, ni ukuri ahantu bose ngenda bubaha ba hano. Ahubwo papa, mfite ikibazo. Abantu ba hano hose imirimo yose bayimpigikiraho. Ararara. Imirimo yose? Imirimo neza, papa. Simfura buri munsi? Ni njye woza ibyombo, sinkibona uko niga, byose ni njye ubikora. Ariko reka nkubwire, ubundi umwana ko azira inzara azira gukora. Ukoze imirimo baguhaye, ko mukuru wawe uriya aba yagiye ku kazi, undi nawe akaba ari mu tundi turimo, wenda hariya mu gikoni cyangwa se no mu nzu akoropa, agira ate, wowe umesa imyenda nk'iyo byagutwara iki, Gasa? Papa, ntago mama abyemera. Ibintu byose aravuga Gasaro, Gasaro, asanga nanicaye ndi kuruka. Gasaro, jya mu imirimo ya hano yose ni njye uyikora. Papa, ntago nakubeshya, ni ukuri kandi. Reka nkwereke rero, Gasaro, mbabarira ubyitwaremo neza. Uranyumva? Uranyumva? Kandi ese kuko icyo mvuga ugaceceka no kubera icyo? Ubundi ndagira ngo nkubwire ngo mbabarira, ibintu bya hano ubyitwaremo neza, sibyo? Imba ari imirimo baguhaye uyikore, imba ari kukunaniza wemere bakunanize. Ngiye gukurikirana gahunda zose uko zimeze, imba ari ukukurwanya cyangwa imba ari ubunebwe wazanye muri uru rugo. Urumva? Yego, papa. Kora imirimo, nagukora ntawe byinshi, ariko ibintu byitwa gusuzugura uriya mugore we, ubu se uragira ngo azagende we wa mbere umugore? Papa, ariko ntago nsuzugura, ni ukuri. Itondera ibyo bintu, Gasaro. Mbabarira, mbabarira, ntuneze nyoko. Ese rero ko mbona utishimye? Uba ubona koko ntahora nishima, uretse ko njye nta n'igihe cyo kwishima mfite. Ahubwo mama, nari nibagiwe kukubaza. Yewe, nabonye ifoto mu cyumba hariho umukobwa musa mu babiri, abantu babiri. Uyu muntu ninde mwegeranye? Wakabonye wa mwana we ko usigaye ucakura utuntu twose? Iyo foto wayibonye hehe? Ese mama, mbese uba ubona hari ikintu yari mu nzu yihisha koko? Nayibonye mu cyumba. Iyo foto iri he? Narinde mu masuku mba ndakabonye. Iri hehe se, mwana wa? Ariko Rukundo we. Karame, mama. Ruku, uwo muntu urabona tudasa, Ruku? Pire neza neza, ahubwo njye namubonye, uretse ko wenda we ubona Yewe mwana nyine nawe wanjye mukiri we. n'agakumi. Hashwe. Ruku, iyo ni impanga yanjye. Ye? Iyo ni impanga yanjye, Rukundo we, ariko Mama afite impanga se? Mama, burya se ufite impanga? Ufite impanga, ariko yagiye hanze, hari umuntu wamujyanye wo muri famille. Baragiye muri Amerika. Muri Amerika? Muri Amerika. Ngo aba muri Amerika. Aba muri Amerika, yamutwaye kera, yabasize muri abana. Ese mama, kuki utari watubwiye ko ufite impanga koko? Impanga yawe koko? Umva abana, mbabwize ukuri, mbabwize ukuri. Yagiye kera ntaranashakana na so, mutaranavuka. Yagiye akiri umwana nawe? Yari akiri muto cyane, nanjye ntaratekereza ibyo gushaka. Yarageze, yataragezeyo ntabyo nzi, akiriho ntabyo nzi. Tunahuye sinzi ko namumenya. Kubibabwira rero umuntu adahari numvaga ntacyo bimaze pe. Naricecekeye, ahubwo ako gafoto sinzi ukuntu kabonye. Njyewe nagize gutya ndi gukora amasuku, Yewe, mbabonye ifoto, kumva nagize amatsiko. Gatoya. Uri aya ni impanga yanjye, ahubwo uracakura wa kana we. Mama Teta, Mama Teta. Karame. Yewe, gera hino nkubaze. Amakuru? Tujye mukuru mwiza, amakuru ni meza. None se maze iminsi nkubaza ibintu ntusubize. Yego. Amakuru ya mukuru wawe, ariko ntujye umpa igisubizo. Ushize narakubwiye ngo ugende ubitekerezeho, amakuru ya mukuru wawe. Ariko na n'ubu Marigarita nta makuru yenze. Ese sinakubwiye ngo uzabitekerezeho koko? Amakuru ye sinyazi. Ahubwo papa Teta, hari ibintu, hari utuntu nari nkiri gukora mu gikari, reka mbisubireyo mbaze nturangize. Mba nkubwire, nkeneye amakuru ya mama ya Marita. Mama, Iyo nabaga biransi- ndi kumwe nawe rero ntabwo badutandukanyaga. Nta mama, nta n'umuntu wabatandukanya rwose neza neza. Gusa Neza we yambaraga wagira ngo- rinete. Nawe yakunda, ikigaragara cyo yakundaga no kwiyambarira rinete. Ariko mama hari igihe azagaruka. Gusa aracyariho. Eho umva mama, baracyariho. Hari igihe azagaruka, wenda we hari igihe ari nawe yazanaza ugasanga agize n'icyo atumarira. Njya numva bavuga ngo abantu baba muri Amerika ngo ni abakire, ubu natwe twakabaye twarakize. Ubu yaba ntahari basi yari no kutuvuriza mama, ubu akaba ameze neza. Cyane, ubu natwe twakabaye turi abakire. Hoya nimuhumure, n'ubundi muzabaho neza. Oya mama, njyewe mba mfite icyizere, hari igihe Babwire erega amazina bizahinduka. yiwe se, muzajya kuri bya bindi nibikira, sinzi ibintu bajya bajyamo ngo bakabona abantu bari hanze. Kuri interineti nanjye njya numva mama, ahubwo njya numva nigeze kubona amasumbuko ari kunyereka kuri telefone yiwe ibintu by'ama interineti, ngo uburyo bareba imbuga, ngo barebe amakuru, ngo uburyo banajya bareba ziriya za filime. Ahubwo se mama, nyine weho tubwire n'amazina yiwe, wenda hari igihe twazanakubitana gutya, wenda nkanamumenya abantu. Amazina rero, papa wacu yari umusirimu, yatwitaga amazina ye agashyiraho n'ayandi. N'impanga Yitwaga Mariya rero. Ziritiranwa. Hari abo nzi bitwa ngo Sandara na Sandirine. Mama ngo yitwaga? Yitwaga Mariya. Mariya. Njyewe nkitwa Marita. Ko bendaga no kwitiranwa. Mariya na Marita. Kandi dore baranasa. Barasa mama. Gusa niba hari ikintu kinshimishije, ngende ndumva kinshimishije, ndabeshyera she? Ni ukuri, ahubwo ubu yaba yazaga no mu Rwanda, mwana we, tugahita Azagende. kuvura mama. Yahita aza yatuvuriza mama. Ubu yabaye no mu kirego, urumva ngo yagiye hanze. Aba muri Amerika yewe. Aba muri Muri Amerika. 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 Muri Amerika niho. Ariko Niho tukiga, umuntu- njye nyiga, urumva mama, nyiga batubwira muri nuze uburyo bino bihugu bigenda birutanwa, numvaga muri Amerika ari igihugu nyine gikomeye cyane, kirimo abantu bakomeye cyane. None se ubundi nze iyo umuntu avuye muri Amerika aba ari umukire shawe. Iyi aba afite ariko mama, buriya hari igihe azaza mama. Hari abo muzi se bavuyeyo? Hari abo muzi bavuyeyo? None se nigeze kubona, urumva mama, hari umugabo hariya hepfo numvise bavuga ngo yavuye muri Amerika. Uzi ikizu yubatse mama, kinini? Urumva urupangu runini, ese urumva Abagiye muri Amerika ntibagaruka, abana banjye. Azagaruka, Kandi mama. ntimukarambirize ku muntu. Azagaruka, mama, Ashobora no kuza azagaruka. yarahindutse, cyangwa akaza ari umusirimu cyane. Yaza ntabareba, ariko nta mutima mubi yagiraga mwene mama. Mama yatwereka ko turi abana ba mukuru. Yabibwirwa n'iki se? Azaza kudusura, mama. Ubu se aha Wenda hantu azamenya ko Wenda azatinda, ariko azaza. Ubu se azamenya aha hantu turi koko? N'iwacu ntazahamenya, habaye amatongo. Nurumva azabwirwa n'iki, bana banjye? Naza ni byiza, natanaza ntimukabitindeho. Azaza, azaza. Naza Rasheli no guhita asubira kwiga. Rasheli yahita asubira no kwiga, mama. Erega abana banjye, ntinze gukira, n'ubundi muziga, ubuzima buzagaruka, kuko leta yacu iratuzi kandi ifasha Abanyarwanda bagasubira mu buzima bwiza. Nimuhumure rwose, bana banjye, kandi sinabatoza umuco wo kujya kuvuga ibibazo byanyu, mujye mubireka. Nzakira, nzagenda, nimuhumure. Muri abantu batunyaze ibyacu, humura. Mama, humura. Kereka nimpfa, ariko nintapfa. Oya mama. Nintapfa. Oya mama, ntabwo uzapfa. Hey! Umva. Kontineri ntabwo nzi amafaranga igura. Kujya nagushakaga. Uretse gato. Urabizi kumaze icyumweru nta telefone mfite, yandi yaramenetse, kandi ndashaka iyindi. Urashaka iyindi? Ese ntabwo wari wamwibimbwiye mbizi se? Musi icyumweru ni kinini. Kinini ni ukuri. Ntabwo icyumweru cyari gusa. None se noneho 100,000 ntiwe cyayigura se? Ndagura agatoroshi. Wiki? Make. Ariko kuki wumva ko 100,000 ari amafaranga makeya? Ni makeya. 150. Ndigendera rero, kuko njyewe mba ndi mu kazi. 150,000 urayemera cyane, uyemera ujye kugura telefone? Nta kibazo. Sawa, n'ingaruka uhita uyanyaka uzajya kuyigura ejo. Urakoze. Uwa waramutse bite se? Sha, ndabona akazi kakumereye nabi pe. None se umeze ute? Ese uwa ko wanyanze? Ntabwo nakwanze, ni ukuri sha. Ni ibibazo. Disi, ndabona se ubundi aha wabaye iki? Ntabwo uzi ibyambayeho. Irenya ya hene yo mu rugo ica ikiziriko, mbe nyirutseho, ngezeyo mba nikubise hasi. Kumva uzi ko wari upfuye. Wambonye narakize sha, ntabwo makuru se ya mama wawe? Sha uwa, mama aracyarwaye, ni kwa kundi mbese uko umuzi, nta kigabanyuka, ahubwo birushaho kwiyongera. Ukunda sama? Sha, Rukundo nyine aba yagiye nyine gushaka ubuzima. Ese ubundi reka nkubaze, ko uhora umbaza Rukundo, uko duhuye umbaza Rukundo, uko buri munsi uko mbonye umbaza Rukundo? Ese ntabwo ubizi? Ah, Rukundo ndabizi, ni umwana mwiza. Sha, Rukundo nyine ndamukunda. Ehehe, ngo ugira gute? Ndamukunda.